inshuti basangiranye dusanzwe dutaramana uyu ni Jene mwene Sirake ahandi ni ku kirenge cya Ruganzu Ndori wakoze ibitangaza akahasiga ibirenge ndetse n'amajanja y'imbwa ze. Ubu rero naje kuhaba MC mu gitaramo murabireba, turi mu mpeshyi abantu mukeneye kugira ngo tujye tubataramira. Nongera mbibutse ko Jene mwene Sirake ari we wanyu ukwiye kubataramira mu gitondo saa 6 nimugoroba, kandi aho twiriwe murabizi ko nta rungu. Tugira bande, tukagira gakondo groupe, tukagira aba MC ndetse n'abatahira, ubundi tukagira sonorisation, tugatarama tukizihirwa, tukinikiza inkera yacu y'abagabo kandi y'abahizi, tugatereka intango, ubundi tugatarama byahamye. Aha ni iwacu rero ku kirenge hafi ihuriro aho duhurira tugatarama tukinikiza inkera yacu mu Rwanda rugari rwa Gasabo, u Rwanda ruzira umunabi. Murabibona neza cyane rero ko abantu bose baje mu bukwe barimo baragenda banasuriramo. Yego mwari kumwe rero narwikorana amakoza rwa Mukinezo n'ubukombo genda imbere intore yagireho n'akarwana nkaba n'igikaka igikwigikano cy'imfizi tuba cya ruhogo zambaye ingoma rugaragara henda zikotana rwa mucura nkumbi rwisasira barakaje imihigo rusanganira ntambara. Iyo nyukubise inshuro abatangiye baranyifuza aho twiriwe nta rungu. Jene mwene Sirake ubona ko ndi kuzenguruka urugo rwa Ruganzu. Ahangaha turi ni mu Micinyiro. Reka mbageze no ku marembo aho bashyizeho imyugariro, murahabona neza cyane. Aha rero niho ku marembo, aha niho twinjirira. Nuko uyu munsi niho twataramiye mu muco nyarwanda. Murumva ko inyuma harimo background, mwomeze mbatambagize unaharebe cyane. Yego nguko kwateye rero, nguko hameze. Namwe muzagira amatsiko muze kuhasura, hanyuma mwimenyere byinshi byimazeyo kandi birenzeyo. Ndakomeza mpabereka, hari inyubako nyinshi zitandukanye ziteye amatsiko ndetse n'ahantu henshi ho gusura. Ahangaha iyo hageze bakubwira amateka menshi cyane atandukanye agaragaza uko byagiye bigenda. Bakomeze mbatambagize mbere ku bwiza nyaburanga bwo ku kirenge cya Ruganzu. Hari abamwita igicucu Ruganzu kubera ko ubumenyi yarazi hari abo atabusigiye bwinshi butandukanye. Murabibona rero twagiye barana abageni mu kanya tugiye gufasha gutaramira. Iki ni icyapa kigaragaza amateka ya hano ku kirenge. Abazi gusoma mwisomere, hajya ubwo ntibicuramye.